ngiye kubasuza abavandimwe muri kumwe na pharmacien Viera ngiye kubaganirira kuri bya byigisho tumaze imisi twaratangiye twahaye umutwe uvuga ngo kosora uyu munsi tukatugeze kuri kosora nimero ya gatatu aho dukosora bimwe mu byo dukora nabi mu bijyanye no kwitungira amagara mazima none rero nkuko bisanzwe ndagira ngo twongere twifashishe amashusho kugira ngo n'abavandimwe bacu bafite ubumuga bwo kutumva bajye babasha gukurikira kandi nabo bafashwe n'ibi byigisho. Icyigisho cy'uyu munsi gifite umutwe uvuga ngo wikwangiza vitamine zo mu mboga. Wikwangiza vitamine zo mu mboga. Uko vitamine ziboneka henshi zishobora kuboneka no mu mbuto zishobora no kuboneka mu biribwa bikomoka ku matungo ariko uyu munsi tujye kuganira kuri izi vitamine zikomoka mu mboga ukuntu twazibungabunga ntizangirike. Ese ubundi vitamine ni iki? Twavuga ko vitamine ari iki? Vitamine twavuga ko ari intungamubiri zikoreshwa n'umubiri ku rugero ruto ni ukuvuga micronutrients cyangwa micronutriments ni ukuvuga ntago ari nka za proteine cyangwa izo bita carbohydrates zikoreshwa ku rugero runini. Vitamine nibyo vitamine wasohotse cyangwa imyunyungugu bikoreshwa n'umubiri ku rugero ruto ariko bikagira uruhare runini mu mikorere y'uturemangingo mu mikurire y'umubiri no mu kurushaho kumererwa neza kuturinda indwara gukomeza ubwirinzi bw'umubiri ugasanga vitamine zitumye rwose umuntu atarwaragurika umuntu aba umuntu uhamye aba umuntu umeze neza n'ibitekerezo bigenda neza kubera za vitamine zose aba yari. Ikibazo rero cyabaye nuko kubera kumenya ako kamaro ka za vitamine abantu benshi aho gukoresha na vitamine z'umwimerere bakoresha vitamine zo mu nyunganira mirire ugasanga za vitamine zashyizwe hamwe cyane zibaye nyinshi zirenze urugero umubiri ukeneye. Niyo mpamvu rero vitamine nziza umubiri ukeneye ni vitamine ziri kuva mu biribwa by'umwimerere biturutse mu butaka twiboneye bitabanje guhindurwa ngo bivanwe mu mwanya wabyo. Ikindi kuri iyi nyunganiramirire tugomba kwitonda igihe turi kuzihitamo kuko hari ubwo ushobora guhura n'inyunganiramirire ziganywe ni ukuvuga niba mu miti imiti ifite amategeko menshi ayigenga habaho kwigana imiti ni gute mu nyungane ya mirire zitabarwa no mu miti ahubwo zibarwa mu biribwa ho hataba abantu barenga ayo mategeko bakaba bakora inyungane ya mirire zitarimo ibyo bavuga ko birimo birashoboka cyane. Niyo mpamvu nujya gufata inyunganiramirire uzareba inyunganiramirire yemewe kandi yizewe nko mu Rwanda dufite za Forever Living Products n'ibindi aho ngaho ukaba urizewe uti mbonye inyunganiramirire nziza kandi nzajya nkoresha uko bambwiye sindenze urugero kandi no mu gihe bambwiye sinkomeze kuzikoresha uko nshaka kugira ngo zitazanteza ibibazo. Ubwo rero ubwo tubyumvikanyeho isoko nziza ya za vitamine n'imyunyungugu ni ibiryo karemano maze umubiri ukihitiramo intungamubiri ushaka n'uko zingana dupfa kuba twariye iyo ndyo yuzuye irimo ibyo byangombwa byose irimo izo ntungamubiri zose. Hari inama nk'eshatu tugiye kuganiraho kugira ngo turebe ukuntu twabona izo vitamine zo mu mboga ku rugero rwiza. Icya mbere tujye dukunda n'ibiryo bibisi izo mboga tuzirye ziri mbisi kuko byagaragaye ko iyo ari mbisi ari izo vitamine ari imyunyungugu ari imisemburo yitwa nzime iri muri ibyo bimera usanga ibyo byose bibasha gukoreshwa neza n'umubiri ariko ntibiri mu mico yacu muri ibi bihugu byacu ntabwo rwose kurya ibitetse ari ibintu bisanzwe. Nk'ubu nje mu rugo nkababaza nti ese ntabyiriwe mushobora kunsubiza ngo turatetse bivuze ngo ibiribwa tuzi ko ibiribwa ari ibitetse gusa nyamara
vitamine nyinshi zitangiritse ziri no mu biryo bibisi tujye rero duhitamo kurya ibyo bita salade izo mboga mbisi kugira ngo nazo zitugire akamaro icya kabiri wirinde ibikaranze cyane usije ko n'ubushyuhe bwinshi bwangiza izo ntungamubiri twita vitamine ariko na ya mavuta dora dukoresha ashyuha cyane ukayatekesha ukongera ukayakoresha azanamo ibinyabutabire bibi byo bita free radicals cyangwa radical libre zishora kwangiza umubiri bimwe mu byo tuzi birimo na acroleine acroleine ishobora gutuma igogora ritagenda neza ishobora kubangamira imyanya y'ubuhumekero hari n'igisho akuba nyinshi kaba yakwica umuntu bivuze ngo rero ari amavuta dutekesha twa dukwiye cyane cyane gukoresha nk'amavuta ya erayo kubera ko iyo biragora no kubushyuhe biragora ko yangirika ariko amavuta twatekesheje rwose agashyuha cyane ntitukakomeze kujya tuyatekesha kuko aba yanduye ahubwo ari kuduteza ibibazo bitandukanye inama ya gatatu ari nayo twashingiyeho icyigisho cy'uyu munsi ni ukurinda vitamine igihe twazitetse ubwo hari igihe rwose biba ngombwa kuteka imboga ariko se ni gute wateka imboga ukagerageza kubungabunga vitamine zirimo uko ubishoboye kose nyinshi zishoboka zose icya mbere kubera ko tuzi ko oxygene yangiza amavitamine mu byo bita oxidation niba ugiye guteka imboga nko mu mazi urabanza ureka amazi abire kugira ngo kwakubira oxygene igende igabanuka ubone kuzishyiramo amazi yamaze kubira ikindi cya kabiri ushobora gukora nubwo benshi batagikora ni ukudakuraho uruhu rw'inyuma nk'ubu za karoti ugakora ku buryo udakuraho uruhu rw'inyuma ibirayi ku buryo udakuraho uruhu rw'inyuma kugira ngo za ntungamubiri zidashongera mu mazi zigatakana za ntungamubiri y'amavitamine agumemo kugira ngo uza kurya ayasangemo ataburiye mu mazi ikindi kugira ngo twirinde ko kubera ubushyuhe bwinshi bwangiza vitamine kugira ngo twirinde ko zimaraho izo mboga zacu zimara igihe kinini ku ziko dushobora kuzikataguramo uduce duto duto kugira ngo zimara igihe gito zishye vuba zidatwaye umwanya ku ziko icyo ni kimwe kandi ntitugahishe imboga cyane ubundi bavuga ko imboga zimera neza iyo ukibasha gukacanga ukumva zirasa nk'iziturikaguritse ukumva ntizahiye cyane icyo gihe rwose ubuzi neza ko za vitamine zawe ukizifite zitangiritse cyane ikindi niba wazitetse kugira ngo wirinde bya bindi twavuze bita oxidation byo kwangizwa na oxygene zirya hakiri kare hitu zirya vuba wizitereka ahantu kandi zamaze gushya kugira ngo oxygene itaza ikangiza ya mavitamine kandi wari uyakeneye cyangwa icyo gihe ushobora kuzishyira muri frigo udafite frigo ushobora kuzipfundikira neza mu bikoresho byabugenewe kugira ngo bidahura na oxygene ikangiza za vitamine ariko byaba byiza uhise uzirya hakiri kare zitarabasha kwangirika hari ikibazo nshaka dusigare twibaza ko mu bihugu bikize by'i Burayi na Amerika usanga abantu bakoresha bya biryo byabaje gucishwa mu ruganda bagakuramo intungamubiri bityo ukazasanga umubiri wabo ufite ibibazo byinshi ku buryo bakenera inyunganiramirire bakenera inyunganiramirire cyane kubera kudakoresha bya biryo by'umwimerere none kuki twebwe aho kugira ngo tuzageraho tutatangira kurya ibi biribwa by'umwimerere bikiva mu butaka bikimeze neza birimo intungamubiri zihagije kugira ngo tuzirinde n'icyo kintu cyibura z'intungamubiri mu mubiri wacu kuko buri gihe tutazakenera inyunganiramirire tuzagira ibibazo dukenere inyunganiramirire
ariko ibyo bibazo byiyongera kubera ukuntu twagiye turya ukuntu tubayeho Imana rero dufashe kugira ngo imibiri yacu rwose imisengero za Mwuka Wera kugira ngo tugire imibiri mizima tubashe kwikorera gukorera imiryango yacu gukorera igihugu cyacu no gukorera Imana turi bazima dufite amagara mazima kugeza twize kosora ya kane muzigira amahoro y'Imana kandi murarindwe tuzabonane ubutaha murakoze cyane mwari kumwe na Pharmacien Viera ubifuriza kugira umunsi mwiza